Ku cyicaro cya Polisi y'Igihugu ishami ryo mu muhanda ku Muhima I Nyarugenge mu mujyi wa Kigali aherekanwa abagabo babiri bakekwaho ibyaha byo kurengera amategeko n'amabwiriza byo mu muhanda aho umwe akekwaho guhisha icyapa cya moto ye mu gihe ageze aho ahagarikwa cyangwa se abonwa na kamera zo ku mihanda naho undi we n'uwahinduye ubutumwa yandikiwe bw'amande yaciwe maze akarenzaho akabwoherereza abandi ibyo abo bemera aha baravuga n'icyabibateye umwe muri abantu umumotari undi n'utwara abagenzi mu modoka mu buryo bwa rusange urumva ubushobozi bwari bwahise bumera nk'aho ubaye bukeya kontrevasite iba mu 200,000 hafi mu cyumweru kimwe sinari kubona uko nyishyura icyarimwe cyose ndavuga ni reka mfashe decision mvuge ngo reka nshaka ubundi buryo nzangera ku mupolisi yaba yamagaritse yaba atamagaritse ku buryo atagomba kumbonera plaque ninyenyere bayazana wibihuha bimaze iminsi bishaho kuri WhatsApp bivuga kamande ya polisi ya telefone yazamutse ni ngiyewe gute nafashe contravention bari baranyandikiye ndishyura maze kwishyura mfata ya message nishyuriyeho bari baranyandikiye itara rihwanye n'ibihumbi 10 none ya message ndayeditinga maze kweditinga kiraho hagati mu bihumbi 10 nandikamo 5 2,150 undi rero ntara yeditinga nawe avanaho bya bindi ariko wose muri aka kuko ninge banyinge nyirabayazana ikose ndaryemera nka sinabakuye umutima ko kumva umuntu ngikose yivuye ku 10,000 ndigeze ku 150 wahita ukuka umutima kucicuza ndakicuza ubu ntago nakabaye ndi hano nakabaye ndi mu bindi nta makosa ndayemera inama nabagira rero ndumva baba honete mu byo bakora byose ntihagira umuntu usibi birango by'ikinyabiziga bikiranga koko nange ubu bimaye isomo ndagenda ntanga ubuhamya CSP Rene Irere umuvugizi wa polisi ishami ryo mu muhanda aboneraho agasaba abayobozi b'ibinyabiziga kwitwararika ku mategeko y'umuhanda ndetse byaba ngombwa ko waba warenganyijwe aho kwirenganura binyuze mu buryo bwo kujijisha no gukora ibyaha ukagana inzego zibishinzwe zikakurenganura hariho abantu bakora ibintu bazi yuko ari ibintu bitoya bagakora amakosa bikaza kubaviramo ibyaha so twabahamagaye rero mu rwego rwo kugira ngo haba babibonye kuri social media cyangwa se babyumvise bamenye yuko nabo bantu twabakurikiranye kandi tukabafata iki ntabwo ari cyo cyari igisubizo cyo kugira ngo akemure ibyo bibazo ahubwo yagomba kwegera urwego rubishinzwe traffic police akababwira uburyo yagiye afatwamo niba hari naho asaba kurenganurwa akaba yaharenganurwa niba afite n'ubushobozi buke bwo kwishyura aya mande tukaganira tukareba uburyo ayo mande yayishyura gahoro gahoro ariko atarinze gukora amakosa nk'ayangaye ukekwaho guhindura ubutumwa akabukwizamo ibihuha n'icyajyanwa n'amategeko y'u Rwanda naramuka gihanijwe n'amategeko azahanwa n'ingingo ya 39 yasohotse mu mwaka w'2018 mu byaha bijyanye no gukwirakwiza ibihuha naho mugenzi we mu gihe moto yaba nta bindi byaha bigaragayeho azahanwa n'amategeko agenga umuhanda ahazacibwa amande angana n'ibihumbi 10 kubwo guhisha ibimuranga n'ibiranga ikinyabiziga cye Haberwa gakuba Prudence Isango Star